Kwifata sigari ibintu bitize. Rurangusha Dibu yaramamaye. Ahubwo reka nzibwire umwana wanje wenda nawe azajyeho yamamara. Do muto? Mama! Ngwino hano mubwire. Mama naje. Kuma. Kumbona umeze neza nk'umugiye guca mu kapu nyuma none bimeze bitera. Mbe amagambo yawe kandi nakujije. Aya magambo nsigaye nyanga. Kuma nawe rwose. Aho kubuko man, uburongera agiye kuko turongera tubwirirwe. Kumanza guha igico cyo kwiyogoshesha. Ngiye kwiyogoshesha sibyo nibyo bizanungu papa araza ave mu kazi abwirirwe udufaranga twose watujyanye ngo agiye kureba abashire mama. Ndabirambiwe. Ngo ndakugwira bomba. Nyarwanda n'uruza kana rumene rwose niba ndabirambiwe pe. Ndabirambiwe. Urabona ngo uriya mwana anyifumburaho. Ugamara evidence kujya kwirebera umucucu bereka nigendere. Kamaze namagare shushu ben. Alo? Hello Sheri switi mutima umeze ute? Meze neza be. Ubu uranyarira kuri kaze neza waza uko hansanga none aho ubu. Reka makosa ndumva nanjye nshaka gusunda pe. Nari binyeze. Bareka amakase kareze tuzite. Sawa Sheri nani ndagukumbuye ugatebuka wenda wangwamo. Sawa Sheri ndaje pe. Reka maze ndeye ko Sheri bazakasanga ameze neza. Ariko ndabona naje usanga imeze neza. Ukushiye mara iminsi ntago ari gusa pe. Reka nze magere nkwereke. Yo Sheri rwose nari nkukumbuye. Nari ngukumbuye. Sheri rwose nari nkukumbuye ubwo wumva kutankumbuye koko. Uyivuga sha umvaga natameze neza bi. Uziko nendaga kwisiga amarangi ku bwawe. Nibe nawe nje numvaga agiye gupfa. Rwose sinijya mu kubera wowe pe. Uwa mwana mugo namuturose ariko shati ndeka atabibwire se pe. Akara nakana nagwende kazi. Kana nakamagambo ari kwera. Akano kumona gana kora nakira. After 5 minutes later. What be this? Jesus. Igirege tushiri wangire. Tugende Sheri. Igende. Tugende mu rwose nsomagura umenye ibiki. Nari bitugende. Wewe bibasa. Mete bikeji. Baba we. Ndako ne uri wo wice mutse. Ni ibindira abana ngurambuki. Urambukije. What be this? Jesus. Nindo bane. Nesara uri bagibiki. Nanjye mu bindi byananye. Yeso wazaje ukingira icyaho. Aya mana amatungo arameranye mu. Inka zarameranye rwose ntago mbona umwanya kujya guhiga uwanjye. Bene saka mukataga marakwinga rukiga cyane kazafata niyo tuzayisomera neza kagenda. Ingaye guheranye itewe. Yese nabigirwa n'iki ko mba ndi mu rugo. Biranyereye Amarika turi kurebera inama. Mushire twigire no mu nzu. Tugende na Sheri. Oya rwose ntabwo ndashaka cyafite ikigo. Ntabwo ndashaka cyafite ikigo. Oya rwose ntabwo ndashaka cyafite ikigo. Ntabwo ndashaka cyafite ikigo. Ayiwe iziko wa muntu yanyishe umugongo. Iwe iziko umugongo ucitse. Ayiwe. Ngiye kwibwa papa kuko birasi ibi kuko ibintu mama sigaye mukorera ibidu byose gabi abandi bagabo ngiye ndabira
usigaye umukorera umureka nta bintu byinshi Wite sheri ni byiza rwose iminsi myinshi tutabonana kuri twese ikigore cyanjye ntabwo nyifatisha neza ndetse ntabwo mbambara ubamburiye he ejo bundi naciye ahantu ukunda kuba uhagaze ndakubura pe kandi nari mfite akantu pe mba nibereye aha ngaha nabuze bari n'icyana ngero ngwe mba nakwiboneye ikibazo kikaba cyiza yo bebe nari ngukumbuye mana yanjye ni byiza guhura nawe narakubonye nubwo nagukunze ko nari narabuze nawe ni byiza guhura nawe pe kuko ikigore cyanjye ntabwo nyikizera bihagije gishobora kuba kinshi inyuma yuko nyirebe nje ndizerwa kandi nje umva nta muntu uyu buntu wese ugiye Work is done. nari bijyanye kabisa aha ni neza injyana ahubwo se tubigenze gute umva we dupanga ubwo umunsi uzajya uza kundagura igihe ndabona umeze nk'umuntu ufite inyota wakugurira akafanta ubundi nta kibazo ujya kukangurira ubundi birangire reka nze nkagurira akantu ubundi tubyaranje sawa wigendere baby What the biris? kandi urebere na papa dore na papa wanagaze ngewe ndabirembe rwose ngewe undagiye umwanzuro ndawufata none burakora biko ndabirambiye ngewe rwose ndabirambiye ngewe ndaje mbigurisha ngewe mbura umubyeyi n'umutsiro nane aho bari burare rwose koko mani ngewe ndabirambiye rwose ngewe ndabirambiye none se ko ndiye gusa nk'uwatoromye bimeze bite uziri mu rugo bankoreye mani mu rugo ari papa ariko se reka nkubaze umva ari hariho ibizinga abandi bare bavuganye ibyumvise nawe byose papa nyine yararaga kocho ariko noneho agashye nawe nako ari papa yigire mu nda yari mama yigire mu nda ariko njye nafashe umuntu ibintu ndabigurisha ndabijyanye ubundi webwe ikinyarwanda ntabwo uri kucyumva ngo ubwire igiswahili mimi nataka kusundisha wewe rwose ndumva nkukumbuye rwose ndumva nkushaka asa ntabwo uri kumva ikinyarwanda nkubwire igiswahili mimi nataka kunyelewa wewe sheri umva teka ngende ndumva nkumbuye iswahili kandi ngende rwenge kumubona bimeze bite sheri yo sheri rwose nari nkumbuye banzu nangwe mo pe umva nawe niyo nkumbuye rwose urarura nari nkumbuye yo sheri rwose nari nkumbuye ngwamo rwose ukomera rwose ujya mu nzu mukomere ibyisi rwose utambike sheri wumva gutankumbuye koko uzi ko nendaga kwisiga amarange ku bwawe sinyiryama kubera wowe pe wigendere gato sheri wanjye reco cyane ndakubwiye siko baneye imihindo u Rwanda rurikore uyu ni umwana w'umunyarwanda ukora ibi bintu baba we cyanyereka aho nca rwose mana yanjye cyanyereka ahantu nca mana we mama baramweje we cyanyereka aho nca we sibona cera gushaka marika nitaye peka nigendera